Ariko mwana, ngeri kamubwiza ukuri, hari ibintu ndambiwe kukubwira. Kuki utunaniye? Umuntu bita Oliva yaguhaye ibiki? Wamuretse ira Ase njye hagati aho ngaho sinzi ikibazo mufite. Oliva yabatwaye iki? Dore ikibazo cyawe, kuki utajya utwumva? Uriya mukobwa utagira akepfo ka ruguru, ntiyize, nta kintu na kimwe azi. Hari abakobwa benshi hano hanze bagukunda. Ibyo ndi kubyumva. Urabanze ngo ushatse Oliva. Ase mwandikiye Oliva. Njye nagira ngo mbabwire ngo umutima wanjye uhamanye n'umutima wa Oliva. Sinibaze rero, ase ubundi ko njye najya nivanga mu bintu byanyu, kuki mwumva mwakwitambika mu byanjye? Njye ndumva kuko Imana ibyo ari ibintu bitabareba pe. Kandi bwakabaye munanyumva. Sibyo? Ntuzi ka gakobwa kari hepfo kamwe duherutse gusorera twese? Dore kambwiye ko gakunda nyamuhungu uyu nguyu. Ndabahuza. Uzi ibintu yankoze? Ngo nta kintu cyamuritira ririya shyano rye. None ujya ikintu kimbabaza si n'icyo ngicyo. Hari ukuntu byibuze wanga umukobwa ukavuga ati uyu mwangiye iki? Nsanze uyu. Uriya mukobwa nta se afite, nta nyina, nta nshuti agira, nta bavandimwe, nta kepfo ka ruguru, ntiyize, nta kintu na kimwe azi. Ni ikintu kijunjamye kintu wikirirwa wivuna ngo ubundi wubwira wumva ntavunika. Mva inaha tuzi ko twese dufite imiryango ikomeye. Njyewe nk'urugero ndi umushamba, wowe ushobora kuba uri umwega, uri umwenegahaya, wowe warangiza ukaba uri umushingwe. Uriya sinzi nimba ari umushingwe, nyogokuru we ntabwo uzi ngo ni iki, sogokuru we ntawe uzi, se, nyina, barumuna be, bakuru be, basaza be. Aho ndi kubumva sibyo? Njyewe njya kumukunda ntabwo ibyo bintu nabirebyeho. Ngo ni umuki, icyangombwa nuko ari umunyarwanda. Kandi nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi. Kuba mukunda rero sinumva ngo nagakwiriye kuba naragiye nkamubwira ngo imiryango yanyu ngo reka turebe ngo bakomoka he. Nose mwebwe ko twabaye inshuti nigeze mbabaza ngo muraho kwande. Urakoze rero, ariko umva wowe utararenga aho ngaho. Njyewe urabizi, ukasiyo y'iwacu urahazi mu rugo, data uramuzi, mama uramuzi, aba bavandimwe ababyeyi babo turabazi. Oliva ugiye kuzadusaza iwabo nihe ngo tubimenye. Ariko se Oliva niba yaragize ikibazo nyine, amateka murayazi, amateka igihugu cyaciyemo. Yagize ikibazo nyine aza kuba imfubyi. Ntago twavuga ngo nawe yabihisemo. Kuba imfubyi nyine byatewe n'amateka. Kandi impamvu ngenda namukunda nibyo ngibyo nabyo babirimo. Kuko ndavuga nti ese uyu mukobwa nta se, nta nyina, nta bavandimwe, ese ko aba wenyine, ko ahora yigunze, kuki ngiye ntamuba hafi? Icyo kintu gituma namukunda kuko arananyumva. Ariko wa muhungu, kuki ushaka gutuma umucunga? Ko tubizi ko ba sogokuru bacu famiye zarahuraga, imiryango igaterana ku ruhande rw'umuhungu n'umukobwa, bagasangira, bakanywana, bakagirana ibihango. Uwo mukobwa utagira se na nyina, utagira famiye, ubu dushime mukoze ubukwe, tuzajya mu itente nk'abantu twaje mu bukwe bwawe. Ubu yicayemo hari ari wenyine, nta kepfo ka ruguru, ubwo si ubwo bwabuzamo. Wikirirwa wivuna ubu icyo gihe none uzamubera se. Oliva, urukundo ni impumyi pe. Reka mwibaze, reka nkubaze. Ko nshimye wowe muri vacances ujya ujya iwanyu kwa nyogokuru wajyagayo, wowe ubwawe nubyarana n'uriya mukobwa mukabyara abana bazajya bajya hehe? Ibi bisubize none uzajya ubohereza. Nyine ikibazo ngiye kugeza aho ngaho mufite ntabwo ndi kucyumva. Nababwiye ko ikibazo Oliva yagize ni ikibazo cy'amateka. Ese ubundi wanyu bo barabyemera? Ariko se mu rugo niyo batanabyemera babikora iki? Ese Oliva yariremye? Ese kuba ari imfubyi we yabihisemo? Umva muvandimwe, manza twumvikanire aha ngaha, kuko nimukomeze kuzana icyo kiganiro ngenda basiga aha ngaha nigendere, sibyo? Ko wabaye? Ndagira ngo mbanze mbabwire yuko ngenda mukunda pe, sibyo? Ibyo bintu byo kuvuga ngo nituramuka tubanye, si no kuvuga ngo turamuka tubanye, tuzabana, sibyo? Njyewe ndi umukunzi we, ndi musaza we, nkamubera se wabo, ni njye muryango afite. Ibyo bintu byo kuvuga ngo nituramuka tugize abana bazaza basura ababyeyi banje n'ubundi ntibisanzwe, kandi nawe n'ubundi ninjye muryango azaba afite. Ariko ubundi kuki mwebwe mwumva mutamubera umuryango? Kandi mubana mfite. Okay, basi reka natwe tukorohereze tukubwize ukuri, sibyo? Dufashe urumva, byibuze tumenye ngo Oliva nk'uko urimo urabivuga, utwereke byibuze nimba ari n'undi mubyeyi wamwadopse avuga ati ni njyewe ndamubera se. Okay, twe kuvuga amagambo menshi. Ubundi Oliva muri kumuziza iki? Ko ari imfubyi? Reka njye mubwira icyawe. Ni bibiri. Ntabwo ibintu byo kukubwira bihuye n'ibyo. Urahitamo kujyana na Oliva, ntabwo tuzagusura, yewe n'ubucuti bwacu nawe urahita burangirira aha ngaha. Ikindi kandi nuhitamo kugumana natwe, dusezeranye ko utazongera kujya kubonana na Oliva, nibikunanira kubimubwira twe turagenda tumwiyame agushingukeho, agende ajye pfiyo ngiyo atorongera tuvira. Ikibazo ntabwo ari Oliva ugifite. Ikindi ni gute umukobwa umeze nka Oliva Olivier nji wawe simbona ikintu tuganira. Oliva ntazi uburyo bakira abashyitsi, Oliva ahora yigunze, Oliva ahora ni gute nzazi wawe nje kukureba nakubura. Akurazi tutavuze amagambo menshi. Ubundi ni nabasobanurira nkahera hehe nkagezayo ntago mwanyumva. Niba mushobora kutakira urukundo rwanjye na Oliva ntago nkiri inshuti namwe. Kugira ngo mwumve ko ndi na seriye cyane ndanabasize ndagiye. Genda niko wabaye n'ubwa mbere se ubidukora ibyo ngibyo. Ko wa muhungu ari seriye ngo urazi ngo dukomeje kuvuga ngo Olive ngo nzamubera se ngo nzamubera nyina. Shaba harindagiye bo ni benshi mu gihugu. Wa muhungu menya yararuzwe. Kuki nijye bihora bibaho gusa nacumuye ikiguma kukimara nigunze ndigenge buri munsi uko nifuza kwishima mu buzima mpora nifuza kukibaho njyenyine kuki utamaye mu cyapa. Wa musore wacu niko reka nkubaze warinangiye pe neza neza wanze kumva inama yacu. Iyi nama se iyi nama iyi twavuze ngo rekana na Oliva niwumve Oliva azakumarira iki? Banza unyumve neza rero niba no mu bintu bitumye duhurira muri no nzira Oliva arimo cano wikomereza. Buretse gato iki? Buretse gato nkubwire Oliva ntazakugeza yewe nta nicyo azakumarira kubera iki rero reka nkwereke reba hano Oliva ahora arira buri munsi ararira ngoro video Oliva ahora arira azahora arira warekane na Oliva ko twakugira inama inshuti dukunda ko usize Oliva arimo ararira usize ari kuranye umwanya wo kumwoza wo mufata video mba nkubwira ikindi Oliva azakumariza arire kuko icyambere nta babyeyi afite yewe nta n'ikintu azakumarira. Aho se Oliva mumufite iki kibazo? Ariko si wamuretse mureke njyeheze. Ushatse wakumva inama yacu. Telefone yawe urakoze. Kiremagire gushika. Nabonye uriya muhungu kuntu uriya mukobwa wagira ngo yaramuroze. Mumeze mute mwa? Nsawa. Yasha rero imbaye ntago mama. Ntago byabaye. Biki? Ayo ngo kugira menshi wowe mbese kandi ntega amatwi ariko. Chérie. Umeze neza. Wabaye iki se? Asa nawe wazanye n'ubundi kabandi batsi. Chérie. Okay. Ngenda ntitaye ku byo abandi bavuga sibyo? Ngende kumwe nawe sibyo? Nawe uzatsiga. Ntago nzigera ngusiga njyewe sibyo? Wa musore wacu inshuti yacu tugendana. Ngaho. Kumva? Ngiye mvuye kwa Oliva. Sanga Oliva ari kurira. Bya bindi byiyigira. None nkubutana n'umusore wacu mweretse video ntacyo anshubije. Video y'ibiki? Uri kurira. Oliva ari kurira se? Njama singiye. Hano aba yigeze mari. Nyagasani umusore ntacyo ambwiye ahise afatiraho. Afatiyeho? Ashoka ari hagiye. Chérie, sibyo? Jewe ntabwo nterwa ipfunwe nuko uri imfubyi kuko nawe ubwawe ntabwo ugize ubitaho. Okay? Kandi ntabwo nkunda kubona umeze gutya bebe. None se ubu koko? Oliva. Ubu koko kabacu bose bapfuye babishe barabatsembye. Okay, ndi kubyumva sibyo? Ubu ngubu nsigaye ndumwe njyenyine. Ariko uramfite sibyo? Ndagufite ariko menye ko nta muryango uba usuko. Gabasi sibyo? Inshuti zawe zihora zikubwira wazandetse nawe ukagenda. Aho se wanyumvishije? Ugenda umuryango wawe ndagukunda sibyo? Umuryango udafite ndawuhagarariye. Ndashaka kukubera musaza wawe, ndashaka kukubera papa wawe, ndashaka kukubera mama wawe, nzanakubera umugabo wawe sibyo? Inshuti zanjye zo nuko ujya uzitindaho nyine inshuti zanjye ziba zifite ukuntu zifata ibintu byazo. Oliva please, ase waretse kumera gutyo. Nese ko nawe atari wahisemo buno buzima. Ajya hese kwa Oliva. Kwa Oliva niho yirutse ajya. Ntuze nuze ko yarozwe nyine. Urabizi neza. Nese ntabwo wamukurikiye. Oya. Yatereye yamanutse. Umva menya ko ari hagiye kwa Oliva. Ukaba utata umva. Nibiramuka dusanze atagiye kwa Oliva. Uratubona. Urukumva wowe. Urukumva wowe. Oliva, akuzwe nuri mwiza. Uzwi nushimishije. Ikibazo cyawe none iyo warize. Nukuri ko Imana mbona usekeye. Nukuri ko Imana ngaho rero. Ongera useke gake bareba. Ongera useke turebe. Rero noneho n'umutama yawe kuko Imana ntabwo beranye no kumanuka amarira. So ureba, ongera useke turebe. Very good. Sura ko mutangiye kumera neza ahubwo. Ufite n'agasatsi keza, sibyo? Nk'aka ngaka umuntu akagenda akagasokoresha akagashyiramo produit ugahinduka akana keza. N'ubundi uri mwiza ariko noneho hari ukuntu umuntu ahita kugira nk'umuzungu ugasanga narakanyereje. Ase sheri waretse. Ase wagiye wemerewe ko uri mwiza. Uri kumbeshya nyine. Ni ukuri ko Imana uri mwiza, urasa neza, ugira umutima mwiza, ikindi noneho nanjye uramfite. Kandi uzabyara n'abana beza. Sibyo? Reba nk'ukuntu usa ariko. Kumbuzi ko buryo Oliva ajya aseka we. Bishoboke. Banza uko tuba twamutereranye. Ariko ni nabyo. Oliva, iki? Ka tujye kubareba.